nongeye kubasuza cyo tubakuzi ba Pilot Rwanda aho mwirere ku isi hose ndabasuje bifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose uyu munsi wabaye umunsi wa gahinda ku banyarwanda bose by'umwihariko abakurikira imyidagaduro kuko ni inkuru ya marira gusa inkuru y'impfu zitunguranye nyuma y'urupfu rwa Buravan wari umaze iminsi arwariye mu gihugu cy'Ubuhinde ni inkuru yaje ari incamugongo mu gitondo cy'uyu munsi umusore imyaka 27 wapfuye akiri muto rwose ku buryo bugaragara ndetse bikaba byashenguye imitima y'abanyarwanda batandukanye muri iki gitondo rero iyi nkuru niyo yari yakomeje kuvugwa ariko mu kanya gato rwose ku gicamunsi cy'uyu munsi nibwo twakiriye indi nkuru ya gahinda ni inkuru y'urupfu rwa Yanga de Premier Yanga de Premier ni umuntu uzwi cyane mu gasobanuye abantu benshi bakunze filime z'agasobanuye kubera Yanga yakoze byinshi mu bijyanye no gusobanura filime hano mu gihugu cy'u Rwanda n'umwe mu baregendi bakoze ibyo benshi batashoboraga gukora uyu Yanga rero nawe yitabye Imana na amakuru atugezeho mu kanya gato ni break news na amakuru atangajwe na murumuna we Junior Giti ku mbuga nkoranyambaga ze zitandukanye akaba atangaje iyi nkuru yongeye gushengura imitima y'abanyarwanda n'ubundi yari yashengwe n'urupfu rwa Buravan uyu Yanga rero yitabye Imana nawe uyu munsi nkuko Junior Giti abitangaje mu kanya gato akaba yavuze ko mukuru we yitabye Imana ndetse akavuga ko yamufataga nka papa we yamufashije mu buzima bwose yagiye amureberaho yamwigiyeho byinshi ndetse akaba babajwe n'urupfu rwa mukuru we nkuko Junior Giti abitangaje ku mbuga nkoranyambaga ze ndaza gukomeza kubakurikirana iby'uru rupfu rwa Junior icyaba kimwishe icyo urupfu yaba yapfuye cyangwa aho yaba yaguye byose ndakomeza mbibakurikiranire gatanu kuri gatanu ukomeza ubane nagira akomeza bagezeho amakuru yose gatanu kuri gatanu reka dukomeze n'amakuru y'urupfu rwa Buravan tujya ku buzima bwe yabayemo ku mateka y'ubuzima bwe ubundi ndagaruka mu kanya mbagezaho iby'urupfu rwa Yanga de Premier Imana yakire ndetse tuze mu bwami bwayo burabyo Iva abenshi bamenye nka Ivan Buravan umuhanzi wari umaze kubaka izina mu muziki w'u Rwanda witabye Imana mu rukerera rw'ukuru wa 17 Kanama 2022 icyakora nubwo dutangiye tumusabira ku Mana muri iyi nkuru tugiye kwibanda ku rugendo rwe mu muziki kugeza mu minsi mbere gato yuko yitabye Imana ubusanzwe Iva Buravan yavutse kwa 27 mata igihumbi kimwe 1995 ni bucura mu muryango w'abana batandatu akaba mubyara w'umuhanzi kazi sini nanone ni umwuzukuru wa Sayinzoga Garika wabaye intore y'ikirangirire ku ngoma y'umwami Rudahigwa gukunda umuziki kwa Iva Buravan yabitangiye kuva akiri muto ku myaka 2 gusa y'amavuko yakunze kuvuga ko yari yatangiye guca amarenga yuko azavamo umunyamuziki icyo gihe mukuru we yari yaramuguriye piano y'abana yifashishaga gukina nayo ahakaba yarahamije ko ariho yakuye urukundo rwa muzika amashuri abanza yayigiye igikondo ahitwa Le Petit Prince ajisumbuye yigira muri Ami des Enfants na la Recolombieri kaminuza yayigiye muri kaminuza y'u Rwanda CBE cyangwa College of Business and Economics Gikondo campus aho yize ibijyanye n'ubucuruzi itumanaho n'ikoranabuhanga BIT Business Information and Technology urugendo rwa Iva Buravan mu muziki Iva Buravan wakuranye inzozi zo kuba umukinnyi wa ruhago cyangwa umupira w'amaguru avuga ko umuziki waje kumira umupira w'amaguru bityo abonaho aganisha ubuzima bwe muri 2009 ubwo yari yujuje imyaka 14 y'amavuko Iva Buravan yitabiriye irushanwa ry'ikigo cya Rwanda Teri yifuzaga abanyemano bashoboraga kubakorera indirimbo icyo gihe yitwara neza mu guhatana abo wa kabiri guhembwa miliyoni imwe n'igice z'amafaranga y'u Rwanda byatumye Iva Buravan ahita abona ko icyo kumutunga cyaza umuziki aho kuba ruhago nk'uko yari yarakuze abitekereza
kuva mu mwaka 2009 Iva Buravan yatangiye urugendo rwo gutekereza uko yakwinjira mu muziki ariko akagorwa no kubona ahamenera. Uyu musore yagiye akora indirimbo zinyuranye ariko zitakunzwe cyane kugeza muri 2015 ubwo yahuraga n'abagize sosiyete ya New Level ryamuhaye ikaze mu muziki nk'umuhanzi wabigize umwuga. Nyuma y'imishinga myinshi bari bamaze gutegura, Iva Buravan na New Level batangiye urugendo mu mwaka w'2016 basohora indirimbo nka Bindimo, urwo gukunda yakoranye na Uncle Austin, Malaika, Ninje Nawe, Just a Dance, This is Love, Oya, Garagaza, Sibel, Changirange yakoranye na Active n'izindi nyinshi. Izi ndirimbo zafashije Iva Buravan kwinjirana mu muziki umurindi wumvikana ndetse mu ntangiro za 2018 ahita atangaza ko azasoza uwo mwaka amuritsa album ye ya mbere yise Love Lab. Imuriko ry'iyi album ryari ibirori bikomeye imbere y'imbaga y'abantu barenga 3,000 bari bakoraniye mu ihema rya Kenshi Gari. Iva Buravan yakoze igitaramo cy'amateka. Iva Buravan wari umushabitsi cyane mu muziki muri uwo mwaka yari yanatangiye urugendo rumuganisha mu irushanwa rya Prix de Covert. Yanaje kwegukana abo munyarwanda wa kabiri uryegukanye mu mateka. Ni irushanwa yegukanye rimuha amahirwe adasanzwe kuko yazengurutse mu bihugu 12 bikoresha ururimi rw'Igifaransa muri Afurika. Nyuma yo kuzenguruka, Iva Buravan yaje kuvumbura ko hari impinduka zikenewe mu muziki w'u Rwanda afata iya mbere. Iva Buravan wari umaze kuzenguruka mu bihugu bitandukanye bya Afurika yaje gusanga kimwe mu bibazo umuziki w'u Rwanda ufite ari uko nta mwimerere ufite. Muri 2020 nyuma y'umwaka yari amaze mu karuhuko, Iva Buravan yabwiye itangazamakuru ko yagiye ahura n'iki kibazo mu bihugu bitandukanye yataramiyemo ariko ahita natangiza umushinga wo kugikemura. Uyu mushinga wari ushingiye muri album ye nshya Twaje muri 2020 ubwo twaganiraga n'uyu muhanzi wizizaga imyaka 20 amaze avutse ndetse n'itatu yari amaze mu muziki. Yahishuye ko afite akazi ko gutandukanya umuziki w'u Rwanda n'uw'ibindi bihugu. Ati kugeza ubu ndashaka ko abantu babasha gutandukanya umuziki w'u Rwanda n'uw'ibindi bihugu tukagira umuziki ufite umwimerere. Ibi Iva Buravan yahise abitangiza mu rugendo rwo gukora album yise Twaje ikubiyemo indirimbo zivanzemo injyana zigezweho n'umutiho gakondo, agahamya ko ari bimwe mu byashoboraga kumufasha kugera ku nzozi. Na album Iva Buravan yahamyaga ko izamufasha kumenyekanisha umuziki we ariko noneho akamenyekana ari nako amenyekanisha umuziki w'u Rwanda ndetse akanarushaho kuwuha isura. N'urugendo uyu muhanzi yari yariyemeje ariko ahamya ko azarufatanya n'abandi bahanzi bazabasha kubyumva, bivuze ko uyu ari umukoro ukomeye asigiye abanyamuziki bagenzi be. Iva Buravan yitabye Imana ari gutekereza uko yamenyekanisha album ye nshya yanateganyaga kumurikira abakunzi be. Nyuma yo gusohora iyi album Twaje, Iva Buravan akayisangiza abakunzi be ku mbuga zose zicuruza umuziki, yari yariyemeje kuyimenyekanisha ndetse no kuyicuruza binyuze ku rubuga rwe yari amaze igihe atunganye. Ubwo meruka kwicara nawe tuganira kuri uyu mushinga icyumweru kimwe mbere y'uko afatwa n'uburwayi, Iva Buravan yavugaga ko urubuga rwe ageze kure imirimo yo kurwubaka ndetse yitegura kurumurikira abakunzi be. Iva Buravan wari watangije urubuga ivabravan.com yari yateganyije kurucurizaho ibihangano bye ndetse n'ibindi binyuranye birimo imitako ya Kinyarwanda, imyenda ikoze mu mazina ye n'ibindi. Ni umushinga yabonaga nk'ushobora kwagura umuziki we cyane ko yifuzaga gutangira kuwucuruza hifashishijwe ikoranabuhanga ariko by'umwihariko yitaye ku bafana be bo mu Rwanda.
ibi Iva Buravan yatangiye kubitekereza nyuma yo kubona ko uburyo abakunzi b'umuziki baguramo ibihangano bugoye kuko ari isoko ryo hanze y'u Rwanda baziguraho nyamara bakabaye bazibona ku buryo buboroheye. Uyu muhanzi mbere yo gufatwa n'uburwayi yari yatangiye gutekereza uko yatangira kumenyekanisha iyi album mbere yo kuyimurikira mu gitaramo yateganyaga mu minsi iri imbere. Na album Iva Buravan yari yaratangaje ko izasohoka ku wa 30 Nyakanga 2022, ariko itariki yageze amazi igihe ahanganye n'uburwayi bwamuhitanye. Indirimbo ebyiri yaherukaga gusohora zose zifite ubutumwa bwihariye kuko yabanjirije iheruka yayise ni Yesu byo kuramya no guhimbaza Imana. Mbere yo kwitaba Imana, Iva Buravan yaraherutse gusohora iyo yise Big Time. Indirimbo uyu muhanzi yabwiye itangazamakuru ko yanditse ashaka gukebura abiharaje imvugo zigaragaza ko nta rukundo rukibaho, ngira ngo nk'uko mu byuyumvira rero tugarutse muri bimwe mu bigize amateka y'umuhanzi Iva Buravan witabye Imana ku myaka 27 y'amavuko kuko yavutse tariki 27 z'ukwezi kwa Gicurasi igihumbi kimwe cya 95 yitabye Imana tariki 17 Kanama 2022. Iva Buravan rero akaba yarabahaye umuhanzi wa kabiri w'umunyarwanda wegukanye igihembo cya Pride Couvert, nabyo bikaba mu duhigo yesheje hano mu gihugu cy'u Rwanda agahesha ishema abanyarwanda. Iva Buravan yagize amahirwe yo kugera mu bitangazamakuru bikomeye ku isi nyuma yo kwegukana Pride Couvert. Uyu muhanzi yataramiye mu bihugu 12 bikoresha ururimi rw'Igifaransa ku mugabane wa Afrika. Iva Buravan kandi ni umwe mu bahanzi Rwanda rwagize mu myaka mike ishize. Papa wa Iva Buravan ntiyahemye kugaragaza gushyigikira umuhungu we mu muziki, ngira ngo murabizi ko hari n'indirimbo bakoranye amushyiramo rwose. Iva Buravan yitabye Imana yari yariyemeje gushakira umwimerere w'umuziki nyarwanda binyuje mu ndirimbo ze nk'uko twabigarutseho, akaba ari umwe mu mikoro asigiye abahanzi bagenzi we cyangwa abanyamuziki. Uyu Iva Buravan akaba yaraherutse kumurikira itangazamakuru album ye ya kabiri yise Twaje. Ni byinshi twavuga kuri uyu muhanzi kuko yakoze byinshi mu myaka ye 27 agiye afite. Icyo twakora ni ukwihanganisha umuryango we by'umwihariko n'abakunzi b'umuziki nyarwanda kuko ni igihombo gikomeye cyane ku muziki nyarwanda.